Okay guys, ngiye kukwereka ahantu ushobora gukura amajwi y'abakomediyani bakoresha, haba ari uguseka cyangwa se andi atandukanye. Icyo usabwa ni ukubana nanjye ku ino video itangiye kugeza irangiye, nkakwereka uburyo bikorwa step by step. Niba ari ubwa mbere ugeze kuri iyi channel, kora subscribe, like, share na comment, uke gufungura inzogera tuzajya icikwa na video nziza tukugezaho. Reka rero nkwereke ahantu ushobora gukura amajwi yose akoreshwa n'abakomediyani, nawe ukaba wayakoresha muri video zawe. Ikintu dukoresha, turakoresha browser, yaba ari Chrome cyangwa se Opera, biraterwa n'iyo ukoresha. Njye kuko nkoresha Chrome, ariyo iyi ngiyi njye natunze agaflèche, niyo nza nkakandaho gutya. Urategereza ibanze ifunguke, nurangiza uze hano muri search, hano natunzeho agaflèche, ubundi ukandemo wandikemo rino jambo ngo "my instant", "my instant", nka kuno nabyanditse, ngira ngo uri kubibona. Reka nze ntungeho agaflèche ubibone neza. "My instant", nk'uku nguku byanditse. Nurangiza ukandeho, numara kurikanda utegereze bihita bifunguka. Noneho urahita ugere kuri iyi website. Ahangaha bakubwira ngo www.myinstant.com. Ubu uraza ukandeho gutya, numara gukandaho utegereze, uraza guhita ugera hano hari amajwi ushobora kuba wakoresha. Reka wenda urugero, nimba ushaka kuba wakumva uburyo ijwi rivuga, uraza ukarikandaho ahangaha kuri tuno tuntu, kandaho. Sinzi niba uri kuryumva, ngira ngo mwaryumvise. Reka wenda nongere nkande kuri nk'iri ngiri rya kabiri, nanone iri ngiri naryo wumve, naryo urumva ko ari ijwi rikoreshwa n'abakomediyani, ushobora nawe kuba wakoresha. Hanyuma rero nimba ushaka kuba wakoresha ijwi ryo guseka, ijwi ryo gukubitana urushyi, uraza ugakanda hano kuri kano kantu ka search hano. Wenda tuvuge ko wenda urugero ari nk'ijwi ryo guseka, niba ushacinzemo gutya ugahita ukora search, ushobora guhita uyabona yose. Urabona ko amajwi yamaze kuza. Wenda reka dukande kuri iri rya mbere twumve iri ngiri, kanda gutya. Ngira ngo waryumvishe. Hanyuma rero uburyo rero ushobora kuba waridownloadinga cyangwa se warigeza muri telefone yawe, uraza ukande kuri rino jambo ku izina ry'ijwi, kuri rino jambo natunzeho uduflèche, uraza ukarikandaho gutya, wamara kurikandaho ugategereza, ugahita bakugeza ku yindi page, hanyuma ukascrollinga ukaza hano magana hepfo, ugakanda hano handitse ngo "download MP3". Reka nze matunga agaflèche, dore ni ahangaha natunze uduflèche tubiri, niho uza ugakanda handitse ngo "download MP3", hanyuma ugakandaho gutya, ubundi igahita yidownloadinga. Nta nubwo bitinda, bahise batubwira ngo "open", ni ukuvuga ngo ijwi ryamaze kugera muri file yacu cyangwa se muri gallery yacu. Ni gutya rero bikorwa. Hanyuma nimba ushaka uburyo ushobora kuba wayakoresha neza muri video zawe ukagira quality nziza, ubyandike muri comment, nzakwereka uburyo wabikora wifashishije CapCut cyangwa se InShot. Rero twanyuma ino video, nizeye ko ukoze subscribe, like, share na comment kugira ngo tuzacikwa na video nziza z'ubutaha.